is professor but I think that such poor friend a senior politician in Uganda, East Africa, and Africa, the world from kingdom by king to presidency by president, kingdom and subdom presence or presidency and resident from king and subdom from king and subdom kingdom to president and resident in country or nation or state. Countryside, Charo, countryside, president, present, countryside, or president, countryside, England, Europe, in Rwanda, East Africa, Africa, and the entire world, presence of countryside and the countryside. Good day, this is your senior politician with total seniority with 200 good men and voices which can make Rwanda become the capital city of Africa and Africa extra 2,000 good men and voices to join Africa for the betterment of all Africans and thank you for the tourism. Big and big, don't you any president. Akiria Barafinda Sechipo Freddy Musaza ukorewe miaka 250 Mwarimu muza mahanga Mwarimu wakataraboneka wamukora atari hanirwa tibana Wega amashure abanza ayisumbuye makuru na za kaminuza ubuvuzi bwa kizungu na gakondo kuvura neza mu Rwanda b'ibinyego kwita ku barwayi tuzatsinda igitego cy'umutwe ku isi abato abakuze ibitsina byombi bityo rero icyitonderwa twese tuvuzwe Kiria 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 indege twese dushore imari mu bibuga mpuzamahanga mu Rwanda duhuze n'andi mahanga yose ku isi gari ya moshi abanyarwanda bafatemo imigabane gutwara abantu n'ibintu amato mu biyaga no mu migezi twese abanyarwanda dushore imari gusumbya abanyamahanga Kiria mabelo, makaka kiria, kiria kiria kiria, kiria kiria, kiria kiria barafinda, barafinda, kiria kiria kiria, barafinda, kiria kiria mabelo. Shora, kwese imari, muri taxi vati, na moto taxi, bibe. Imari kubatiriritse mu Rwanda hose icyitonderwa cya kabiri gikomeye twese dushore tugura imigabane ku isoko ry'imigabane imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga ibyo bizatubera tw'abanyarwanda mu gutwara abantu kubakiri bato n'abasaza twiteganyirije nkatwe abanyarwanda kwihesha agaciro ku byerekeranye n'akazi dusaranganye hamwe kuva tondo kugeza nimugoroba umwe akora kuva saa moya ageza saa sita uwa gataha akajya mu yindi mirimo
unda tangira saa 7 akageza saa 12 akakomeza akajya mu yindi mirimo nawe yamuteza imbere n'urugorwe n'igihugu muri rusange unda gatangira saa 1 za nimugoroba akageza saa 6 za nijoro nawe agakomeza mu yindi mirimo unda gatangira saa 7 akageza saa 12 agakesha ubwo nawe akigendera mu yindi mirimo ye yamuteza imbere n'umuryango we n'igihugu muri rusange hanyuma wahembwaga miliyoni imwe ari umwe kazi muri leta tugasaranganye no abantu bane bityo rero iyo mpamvu ikitonderwa gikomeye tuzaba tugabanyizemo imirimo mu bantu batandukanye noneho dusaranganyemo akazi turwanye ubushomeri twimakaze iterambere rya bose mu Rwanda nuko tugiye kurwanya ubushomeri murakoze nabyo kubyakira neza kumamvu nziza nyinshi 200 uburyohe bw'abanyarwanda bitari byumwe byabamwe byabake atari byabenshi ahubwo bwa bose kiravivutse kiravivutse noheri nziza nabonani nziza kuri mwese abana bato abakuru apana kuri bamwe murakoze cyane barafinda sechpo fred ubifurize umunsi mwiza na noheri nziza kuko no munsi ni noheri kandi muzagire na bonani nziza murakoze cyane nanone kubyakira neza kabisa rwose aba hafi n'abakure kiriya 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 mabelo akaka kiriya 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 barafinda barafinda kiriya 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 Mpite mukarasi jihusei Rubyiruko murabato bejo hazaza Twite kubidukikije kukaricyo gihaha cyacu Turwanye ibiyobyabwenge Kukari ibyo biyobyabwenge bwa muntu Turwanye ubushomeri tuzigama kare Tuzigame karabati ibitsina byombi Twirinde Twirinde n'andi makosa Twirinde impanuka izo arizo zose mu buzima Musaza dukora iki barafinda nirwa barafinda baby stone ndakubaza dukora iki nirwa muhungu watojeje burya nk'umusaza muri demokarasi yihuse rubyiruko icyo mwakora mwite ku bidukikije kuko ibiti n'ibyatsi byose nibyo bihaha byacu twite kubuzima bwite bwacu kwiga amashuri byose tuminuze turwanye ibyo byabwenge muri twe kuko ibyo by'ubwenge bwa muntu umuntu akaba impfabusa ubwo turaba twitaye kubidukikije natwe turiho murakoze cyane kubyakira nanone mugire noheri nziza na bonani nziza Barafinda sechpo Fred inomero ya telefone gasaraba 250 78 34 86 22 Facebook bara FBS email mukamaro fbs@gmail.com Kigali Rwanda East African Community Africa additional cellular number 0 7 8
kane kane umunani kane iminani biri cyangwa se 0 7 iminani biri 5 7 23 18 Beizo producer ni wakataraboneka ndamubatuye rwose n'umunyarwanduzi ubwenge utanye amatara magufi na maremare ibyo akora arabisobanukiwe arayoka atuye hano ku gisozi nahakorera afite ibiro Big Jam Studio ayuko azamuka twese tukazamurana mu bukungu bizuba ku bumwe bana bato mwese mu Rwanda muraho Nimuze twibyinire injyano y'akanyamanza gakondo yahozeho kuva kare kose. Nje barafinda Sekikubo Fred ndi kumwe n'umuhungu wanjye rwa barafinda Baby Stone. Nanone turi kumwe na Beizo producer uturuka muri Big Jam Studio. Banje kubera kwiga rukwigana imukomereza ho bose kwisi bazabigireho bana murashimishije pe rwose wiganye barafinda koko birakwiye gukomereza inyamaza kuva kare kose yahoze ari inyangamugayo ikindi n'inyamahoro Banyarwanda twese twigire kukanyamaza duhanahana amahoro arambye muri twese hamwe mu Rwanda hose barafinda n'umusaza w'ukuri w'umuhanuza jambo Mesa icyama ngo tuse twikirisha uti atwigisha gusoma kubara no kwandika uko banapinda yabitwigishije agatambaro k'umwana kari genga ko karahise kakise kajya he baparapinda mama we kajyanywe nande n'umukungu we baparapinda Baby Stone Nje barafinda Sekikubo Fred ndahasesekaye Kubera nta mukuru utagira mukuru we ngenze ndi umusaza mukuru w'umuzehe umusaza w'imyaka 250 mu bwonko ari turebeye inyuma nkaba mfite imyaka 47 Araburi 3 ntobori gice kikinyejana Mugumane Abagenyi mwese bashakanye mugumane
bana banje abakobwa n'abahungu mwese hamwe mu Rwanda ubukwe bwiza buhire niyo ntego uru nirwo rukundo imana yaturaze muri make nirage ingabire imana yaduhaye ubuntu bwayo Rwanda boys and girls murabyumva neza cyane iyi niyo demokarasi yihuse nukugumana burundu nicyo ubukwe busobanura cyangwa bwasobanuraga kuva kare kose murwubake rushinge imizi rukomere ruzaba rubaye ruhire nimuzajya mumarana imyaka icumi tuzajya tubaha impamya bumenyi mu ngo n'ubushobozi mu kurwubaka ya kaminuza indi myaka icumi tubogere indi mpamya bumenyi bushobozi ya kaminuza y'ikirenga bityo rero muzazubaka zikomere akazi kazaba kabonetse abakuze barabe hafi y'abakiri bato mukububakira umwana mukunzi nkumana ingumana kuko mubuse nasara umwana ingumana ingumana kuko mubuse nasara Kumana nanje mukunzi wigira hucya Masheli mimi nakupenda nakupenda nemera girl Kumana nanje hey sinchobora kubaho nagufite hey wowe byose byanje byose byanje undutira zahabu Ubuzima nakunze rimwe nkunda wewe gusa Niyumvamo girl, nakwiyumvamo hey. You know I love you, I will never hate you ooh, hate you, oh girl Kumana, mukunzi kumana Kumana, kuko mubuse nasara Kumana Inkumana Inkumana kuko mubuse nasara Urabizi ko ngukunda Ko ngukunda nawe nagusimbuza I love you I love you I love you I love you hey, I want you make me with you With you sishaka ko unja kure ndamutse nkubuze no gupfa nanapfa baby mbabarira unyumve you the first day and the last day ni yo wajya far away nzagusanga yo hey oh yeah Mukunzi nkumana Nkumana kuko mubuse nasara Nkumana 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 kuko mubuse nasara Be Mukunzi njura ngunda Hane Nikandenga Dari likandenga Nifuza yuko tugumana Kandi ndabizuza bikunda Humura nusigeru nira Ni wowe gusuzi nususa Uranyegera Wowe Mukobwa njukanchusha Dari Mazinga twarwa Mupahanisi wandegura
Ere gasi na ba udare, na nubanje na ba utare. Dare, ay dare. Ni wowe nkunda gusa, nawe nshaka gukunda. Ni wowe nshaka gukunda, my lover, my lover. Umana, wowe na hise. Umana, kana kama. Umana, kuko mubuse na sara. Umana, wowe ni. Umana, kana kama. Umana, kuko mubuse na sara. Banje muzakurikize impanuro mbahaye hari aharuguru bityo rero muzazubaka zikome mu Rwanda hose banyarwanda banyarwanda kazi mubyumve neza kandi mubyakire neza ayobya abagore ngo nimusenge Bivoro siraba fashi Iraba Iraba fashi ma fashi Iraba senyera Iraba senyere Ngunanye muzi senye njeza Mumere nga Barama shuka Mashaka Barama shaka Zimere muzavo Ichite ndirwa Namone Chubujira kanga Maze abana banyu bagure mu burere bw'akarere aka ariko kose mu turere 30 tugize igihugu cyacu cy'u Rwanda mu buro ko mubigenza n'abana nyuma bagure ko babigenza bave mu nzererezi imbere babuyere bavemo abanywa ibiyobyabwenge byabo barangura bacuruza hanyuma abana bacu bababere amasoko y'ibyo bintu bazi bakore banyarwanda kazi mwese mu Rwanda namwe mwashoboye kugera hirya no hino mu mahanga murushaho kwifata neza muha abana banyu uburere bw'uturere twose 30 twa Repubulika y'u Rwanda Rwanda bizabafasha ushobora kuba kwesi ahantu hose n'abana banyu ibitsina byombi tuzagira abanyarwanda beza bazayobora Afurika neza isi yose ibakunde ibaragize isi ingingo ya kane ni abagore badafite abagabo abapfakazi abo divorce yasenye mwese abatandukanye mwirinde batabonona ngo mube impfabusa banyuze bananyujije mu itiyo ya divorce babasenyera gusa mukunde museke babateshe agaciro kanyu mwavukanye mwakuranye mwahawe n'ababarezi ibitsina byose bo mu turere tugize Repubulika yacu y'u Rwanda abagore mwihesha agaciro imbere y'abagabo banyu nimwumvire abategetse barabashuka bagamije kubasenya babonone mu bupfabusa babagire ibiraro babambukireho babareke ubundi baseke mube urw'amenyo ubwo nta rundi n'urwenya mu Rwanda ntibikwiye u Rwanda rwa Gasabo gihangangome ijana ya DCBS asigabwiye kanyarwanda ndindira ku banyarwanda n'abanyarwanda kazi neza n'abana babo bazafatire ku rubuga ruzite musenge n'abandi bose nimumwumve mubareke akaje gahimwa n'akakazanye
abubazanye divorce mubihorere akazi gahinya nakakazanye mubihorere bazasubirane yo ibya nabo ba agents ba abubazi bafasha mubareke mwiyubakire ingo zanyu nururirimbo nge perezida waruja mu Rwanda hose mugumane nararusohoye urahari hirya no hino kuri YouTube muzarukurikira kuri Facebook mugumane muzubake gikomeye abazajya babarana imyaka icumi tuzajya tubaha impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza nimwongera kumarana indi myaka icumi mubongere indi mpamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza y'ikirenga muzajya muzikoresha mu kazi n'izindi zose mpamyabumenyi z'abakozi ba leta mwubakire abakiri bato imbere mu gihugu mu karere k'ibiyaga bigari hose no muri Afurika no ku isi yose abanyarwanda n'abanyarwanda kwihesha agaciro tuzajya twitegereza ikindi bite ku bidukikije kuko ibyatsi n'ibiti byose nibyo bihaha byabo natwe twese n'isi yose bityo rero niba bigenza byato abakiri bato bihate kwiga amanywa n'amajoro bakunda ikayi ikayi zabakunda bakunda kwiga kuko kwiga ni ukwigana nukunda kwiga nawe bizagukunda niwanga kwiga nawe bizakwanga bityo rero nimukunde kwiga abana bakiri bato mwigane umusaza barafinda Sekikubo Fred namwe muzamere nkawe muzandika amateka muyandike mu kirere muyandike no mu bitabo interinete zose mudasobwa muzikabakabe muzikoreho hanyuma inkoranyamagambo zizabe mu banyarwanda abubatse abubatse basigasirane kuko bahujijwe n'Uwiteka ngo bazabana karamata bazirinde icyabatandukanya kuko bazakomeza ubuzima kuva hano ku isi babukomereze mu ijuru Imana bazagereho bakibana nk'uko isezerano ry'Imana ryo muri Edeni ryabategetse nibazite kuri divorce bazagumane n'ururirimbo mugumane nararusohoye hanyuma abagore bubatse bubaha abagabo babo First Lady nabyo yarabisobanuye azakomeza abibasobanuye abagabo nabo bakora inshingano zabo bityo rero abana babo nabo bubahirize umuco ababyeyi babatoza inyoni nkuru itoza intoya kuguruka bityo rero bana mwese muzigire ku babyeyi banyu kuko abantu bakuru bubatse bagomba kubaka neza zigakomera n'abana babo bakazigana ibyo murakoze cyane kubw'iyo ngingo ese bwana barafinda Sekikubo mwatwe bakobwa ku kibazo cy'abagabo kikomeje kutubera ikibazo gikomeye ese uzabatubonera ryari oh bakobwa mwese mu Rwanda murangwe no kwihangana mwifate neza bose abagabo barahari ahubwo nzaza mbashingire neza ku mugaragaro bose babireba nimumarana imyaka icumi tuzajya tubaha impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza nimwongera kumarana indi myaka icumi tubaha impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza y'ikirenga bityo rero mu myaka makumyabiri muzaba mutacyongeye gusenya ingo n'abandi divorce yasenye bose tuzongera tubasubiranye babane n'abana babo bityo rero abanyarwanda tuzabubakira ingo muhumure bakobwa ndaze tuzabashingira koko bityo rero ikibazo cyanyu kizaba kikemutse tuzabashingira ku manywa y'ihango nta bagabo babuze abagabo barahari ni leta izajya ibakoreshereza ubukwe nta muntu uzongera kwikora ku mufuka we ku giti cye cyangwa nk'umuryango ndashimira Big Jam Studios ikorera hano ku Gisozi murakoze murakarama impande zombi Big Jam n'abaduteze amatwi mwese ku isi yose They saw the baddest producer Thank you.
Barafinda sechikubo Fred umusaza ukure w'imyaka 250 mu bwonko ari kumurebeye inyuma afite 47 araburi tatatu bori gice cy'ikinyenzi aho neza barafinda sechikubo Fred akiri muraho neza mukomere cyane tukuzi cyane nk'umunyapolitike mwiza wakataraboneka kumbaza ikibazo cyiza uri muntu ki ndiwe koko bwana barafinda Sechko Fred ufite ishyaka rya politike birumvikana ndarifite n'uburyohe bwiza ryavutse ryari mbere yuko nsubiza ryari ahubwo ryitwa Ruda usibye kuba ari na Ruda nkaba naratanze na kandidatire yanjye ku mwanya w'umukandida wigenga 2017 byavukiye he birumvikana byavutse deri ku itariki 14 z'ukwa karindwi 2015 bivukiye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro umurenge wa Nyarugunga akagari ka Kamashashi mudugudu wa Kindege n'indege zinyura hejuru y'umudugudu watu n'urugo rwanjye njya ndyumva rikunzwe ese waba ubizi ubaza ikibazo cyiza kabisa rwose uri umunyamakoro mwiza ndabizi nanjye abantu bajya bampamagara hirya no hino ku isi mu mahanga hizandiyoni bakambwira ko ufite ishyaka ryiza ry'akataraboneka nanjye nuko nabimenye ko ari ryiza mwarangije kubakira cyangwa muracyakira n'abandi birumvikana icyo nacyo ni ikindi kibazo cyiza cy'akataraboneka rwose turabakira bose abaza batugana mufite izihe mpamvu impamvu ni nziza nyinshi 200 ku bw'umwihariko w'u Rwanda noneho ku bw'umwihariko wa Afurika ni impamvu nziza nyinshi 200 none izo mpamvu ku bw'umwihariko w'u Rwanda ni ugukuraho imisoro ku butaka gakondo kanani y'abanyarwanda ni ugukuraho imisoro ku mazu y'abanyarwanda kuko inzu dusanga ari igicumbi cy'umuryango nyarwanda umwana avukiramo agakira cyangwa agakena ariko agira aha taha inzego z'umutekano zitazamujyana nk'inzererezi ikindi nicyo umuntu wese udafite igishoro cya 3 million yakurirwaho imisoro yazigeze akabona gutangira gusora bityo rero akihangira imirimo akagira ubunararibonye agatangira agakora kunguka noneho agatera imbere noneho tukamwita umusoreshwa muto ufite ubushobozi agatangira agasora bityo rero abantu bose babona imirimo bakihangira imirimo tukagira abasoreshwa benshi kandi bahagije bose n'abava mu mahanga bakaza bakatwigiraho mu mikorere no mu misoreshe no mu misorere myiza ko ari nziza cyane ni byiza cyane rwose ndabigutoye n'iby'akataraboneka n'ibintu by'akataraboneka Ruda yacu Ruda ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 uburyohe bw'abanyarwanda budatera diyabete haba ni ryiza koko bose bararikunze ubona n'abazavuka bazarikunda usibye n'abariho ubaze ikibazo cyiza rwose mbaye mbashimiye Ruda kuko ari uburyohe bw'abanyarwanda nk'uko maze kubisobanura haruguru hariya abariho bararikunze abazabaho bazarikunda nabo barirage abana babo aribo buzukuru babariho ubu muzarwanya gute ubushomeri ko bwishe ubaza ikibazo cyiza rwose wa munyamakuru we ubushomeri nubwo bwishe dufite ingamba nziza nyinshi 200 zo kubuhasha noneho ku ngamba ya mbere umukozi wa leta wese azajya akora kuva saa moya ageze saa sita atahe undi amusimbure atangire saa saba ageze saa 12 nawe atahe ajye mu yindi mirimo abajya kwiga abajya kwikorera indi mirimo nabo bagende bakore noneho
samoya hatangira undi yageze sasita za nijoro atahe murakuje mu yindi mirimo undi atangire sasaba umusimbura akeshe mu gatondo bityo rero tuzaba tugabanyije ubushomeri mu Rwanda dusaranganyamo abanyarwanda akazi hose mu bakiri bato mu bikwerere no mu bakuze iyo ngingo izagirira abanyarwanda bose umumaro kubera ubushomeri tuzaba tubuzahaje tunabohashize mu muryango wacu abakuze muzabakorera iki munyamakuru mwiza cyane uri umunyamakuru mpuzamahanga koko ubarije abasaza ikibazo nk'icyo uburyohe bw'abanyarwanda abasaza tuzabubakira amazu abasaza n'abakecuru birumvikana ubwo nabakuze muri rusange kubera ibi byose dufite kaburimbo nziza imijyi myiza kaminuza nziza amashuri amavuriro amasoko kijyambere ibi byose tubikesha abakuze abakuze rero tuzabakuriraho imisoro ku bintu byose bakora bakore bigisha abakiri bato gukora hanyuma nibyo bakoze umusaruro wiyongere tubone byinshi byo kohereza amahanga twihaze n'imbere mu gihugu bityo rero tuzabone ibyo tubika muri banki nkuru y'igihugu BNR abasaza rero bazagire imibereho myiza yabo muzabukuru muteganyiriza iki abana bazi ikibazo nanone cyiza abana tubateganyiriza kwigira ubuntu amashuri abanza n'ayisumbuye kaminuza bakagabanyirizwa bose bakiga hanyuma kuvuzwa bakavuzwa ku buntu na pasiporo bakagendera kuri pasiporo z'ababyeyi babo noneho kuko ari abakene batarakorera amafaranga ari umutungo w'igihugu bagomba kwitabwaho ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane abafite ubumuga bwo kutumva kutabona bw'uruhu bwo kutagenda bizagenda bite murakoze cyane munyamakuru koko ndagusuzumira umunyamakuru mpuzamahanga bano bose bafite buno bumuga butandukanye bose bazitabwaho ku bw'umwihariko twe abaruda n'abarudakazi nduda muri rusange ibyo nibyo yizera nonosora tuzabavuza tubarihirira amashuri bige bagire ubuhanga n'ubumenyi babe inzobere mu ikoranabuhanga bazobere muri byose batanga umusaruro kurusha n'aba bose bumva ko nta bumuga bafite murakoze cyane bwana Barafinda Sechko Fred kuba muduhaye umwanya ngana gutya wo kuganira nkakubaza byinshi kuri Ruda yari jyewe KB kandi nkomeza kubifuriza umwaka mushya muhire mwaka wa 2018 uzatubere umwaka muhire ku banyarwanda bose bari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga kandi nge perezida wa Ruda Barafinda Sechko Fred umunyapolitike mwiza wa mahoro we Kanombe umunyapolitike w'akataraboneka ufite impamvu nziza nyinshi 200 ku bw'umwihariko w'u Rwanda mwaba mfite n'impamvu nziza nyinshi 2000 kubw'umwihariko wa Afurika aho twifuza guhindura u Rwanda umurwa mukuru wa Afurika murakoze cyane kubyakira neza inomero za telefone na gasaraba 250 78 4 6 2 6 2 2 bikozwe ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2018 murakoze cyane kubyakira neza.